tiere ti pira warenze ako sendori utuno dukino neho David wakinye mupira ibi nibyo mwakoraga David 5 ejo karwa kumena muzamuse ndori kuri match yaje nyamirama kajya sibura imirongo yari yasibamye si mirongo ya stade cyangwa akajyo yongera umweru yongeragaho umweru ni n'icyo bita gusibura umurongo none se karagashashe yarafite yagezaga mutuntu tw'umweru kugira ngo umurongo ugaragare cyane karagashashe yarafite buriya umusa na VAR itaza kwibeshya kari mifu ihagije abantu berekano ka video dukesha abagenzi bacu ba RP ni ibintu bigayitse bitubya haramu bya mafuti ibwiriya njyewe mba ntabashobora ati ushobora kubitekereza ukavuga uti wenda agiye gutanga adversaire ushobora kubitekereza ugiye kuba motivira birafashe iki ubwo munabirebe n'abasifuzi mujye musaka bano bakinnyi kano gasashi yakazanye muri ga imbere muri ga cya gitego ko kivuyemo ra byavuyemo ibitego byavuyemo n'ari amafuti yashize hari Usandori yavuze ati ibingibi ni nukwica abakinnyi duhanganye mu mutwe ati nagari ukuvuga ngo ari icyo bintu ona yakuyemo ga kagasashikari karimo imbere muri ga ubwo rero mwabibonye ko abazamu mujye mubasaka muri gaza murebe niba nta bintu birimo mukumvishe Ndori avuga ku byo gusibura umurongo reka twumve ni mind game iriya nuko icumuno mu mutwe ni karagake nacyo tu ni fente gusa tu kugenda